bimwe nzandika igitabo cy'amakosa igihumbi nakoze mu murimo Imana ikagiye yakosora nyine by grace ikavuga ngo okay uyu ni ikigoryi ariko ni ikigoryi cyanjye ndumva Pastor Florian yavuze ibintu yamvugiye ibintu hano nicanye n'aba professors gusa na docteur yaradusize n'undi yaradusize kuva kera yari docteur none ni professor nicanye n'aba professor sinzi ikintu cyatumye Imana inyizera nkicara muri aba bantu hanyuma noneho a 33 ans nibwo nabonye papa wanjye ubwa mbere nkibaza ukuntu Imana ishobora gufata ikarenga ibyo bintu ikizera umuntu wavukiye ahantu hatari civil hatari mariage civil Imana igatinyuka n'ukuri gatinyuka ukabona hari abandi mwiganaga barabahanga ntibemererwa wowe ucamo hagati bona birakunze hari n'ibintu ntari buvuge wenda uyu mwanya wenda igafata umwana w'umukobwa wagiye ku ishuri utarakoze ibyaha agahura n'ingorane z'abandi bose bahura nazo hakavamo umuntu nkanjye ibyo mbibonamwe ubuntu ku Imana yarabirenze kanyizera bamwe twebwe twiceye hano twizera Imana abandi nabitwa ngo ni ba atheist bafite ibyo bizera bariyizera bizera ko ubwenge bwabo bwabavaniyeho gukenera Imana bakizera connection bafite bakizera families zabo bakizera ariko uyu munsi umuntu uramuhugura agafungura church wamuhugura agafungura serire yigenga agahita avuga ati n'ubundi ndamaze ministries urumva noneho ikibazo kibamo ni nacyo ndanyirijeho niyo dichotomization twaremye mbese icyo kintu cyo gutandukanya ngo hari ibyo dukorera mu rusengero n'ibyo dukorera hanze ubundi igiyewe wo mu rusengero najyewe wo hanze ntibagombye gutandukanya kwakire Reverend Dr. Antoine Rutayisire azahana imbere twakire Apotre Mignon twakire Ambassador Professor Charles Murigande cishijwe bugufi no kuyobora kino kiganiro kubera ko muri bano bose bari hano imbere ni jyewe woroheje icyubahiro cy'Imana Imana igikwicazanya n'abakomeye Amen amashi menshi kuri Reverend Antoine wenda reka unyemerere kuko yanditse ibitabo bibiri mvuge no kuri faith gatoya kubera ko nayo ifite ikibazo dufite ikibazo cyo kwizera kandi nacyo gisobanurwa neza muri kino gitabo kubera yuko nureba mu matorero kiriya kintu cya faith cyo kwizera nacyo kiri mu bintu biteza ibibazo giteza ibibazo hehe abantu benshi basimbutse faith iduhesha agakiza binjira muri faith ikora ibitangaza ugasanga kenshi mu nsengero twigisha faith numero 2 hano atangamo za faith zitandukanye faith numero 2 ya indi ikora ibitangaza ni abantu bakunda kuko buri muntu wese iyo abashaka kubona ibintu bihambaye abashaka kubona igitangaza cyari nawe uzumva babigisha ngo uzaza utware igitangaza cyawe faith ya mbere ni duhesha agakiza noneho hari giye babivanga iya kabiri yitakoze bakakubwira ngo nuko udafite ya mbere munabwira ati shyira amafaranga ahangaha ndagusengera nutabona igisubizo cyawe uzaza ubimbaze waza kubimbaza ati nuko wabuze kwizera no ugasanga ibi rero birasaba ngo iziteme zombi tuziteho mu buryo buri profondi nkuko bishop yazanditse kugira ngo umuntu ajye amenye ngo hari faith iduhesha agakiza aho niho byose bitangirira ariko rero na faith iduteza intambwe tugakora ibihambaye nkuko abivuga muri iki gitabo zombi zigomba kubaho kuko ikiduhesha imbaraga zo gukora ibyo ngibyo nuko tubanza tukaba abana b'Imana ibyo rero kubwira abantu bose n'umuntu utarakiriye Yesu ngo buriya ngo ashobora kugenda ngo ibitangaza bizakoreka ngo ibiki reka tujye tubyumva kimwe ubona kubwiye ngo agira kwizera kuguhesha inzu kuguhesha visa kuguhesha amafaranga
ibyo ngibyo ntibisaba faith numero 1 kugira ngo ubibone bisaba ubwonko n'imbaraga na perseverance ukabigeraho nakoze cyane amagambo y'ubwenge kandi ubundi tuze hano tuganire na Apotre Mignon urumushumba amatorero ya Noble Church ndetse ukaba n'umuyobozi wa Women Foundation muyandi magambo urumushumba ndagira ngo umaze gusoma biriya bitabo na yahe mahame wabonye ashobora kubaka umukristo muri biriya bitabo amahame y'ingenzi wabonye ndetse yatuma ukumbuza n'umuntu kuba yagisoma ku giti cye murakoze cyane turashimira Dr. Antoine kubw'amagambo atubwiye ndashaka gufata uyu mwanya byibura gatoya nshimire Professor Dr. Masengo subwa mbere tubanye mu muri ibi bintu by'ibitabo hari kindi yanditse kitwa intimacy nagize umwanya wo kugisoma buriya gusoma na makuru kugura igitabo nabwo na makuru buguze ariko ishobora kugisoma ubufashe bwa butunzi noneho bukajya mu buzima bwawe ya rero turashimira n'ukuri rwose kubera gutwizera ndumva Pastor Florian yavuze ibintu yamvugiye ibintu hano nicanye n'aba professors gusa na docteur yaradusize n'undi yaradusize kuva kera yari docteur none ni professor nicanye n'aba professor sinzi ikintu cyatumye imana inyizera nkicara muri aba bantu nyaboneka nabitekereje ariko nsanga buryo ari cyo bambonye mushaka kuba utari professor ariko hari nk'ukuntu wonawe wakubise kuri boundaries rekaro tuvugeho gatoya kubyo atubajije amaze gusoma kino gitabo kuri the grace of god yewe deja ijambo ubuntu ndi produit ubuntu mureke mvuga uko nabibonye kuko nabonye ukuntu yaduhaye yasabye Dr. Antoine ko avuga kuri theological review perspective noneho na professor na Dr. Muriganda akavuga kuri marketplace ariko nanjye nkavuga cyane kuri kuri pastors review nk'umushumba uko nabashije kwibona nk'umushumba maze kugisoma nabanje kwitekerezaho ye ndi produit ubuntu ntabwo giye data na mama bashakanye namenye mu papa wanjye ku myaka 33 nakuye ko ndi uvuge nkanje kuko nakibonye kuko sindi Pastor Antoine hanyuma noneho a 33 ans nibwo nabonye papa wanjye ubwa mbere yibaza ukuntu Imana ishobora gufata ikarenga ibyo bintu ikizera umuntu wavukiye ahantu hatari civil hatari mariage civil Imana igatinyuka n'ukuri igatinyuka hari n'ibintu ntari buvuge wenda uyu mwanya wenda igafata umwana w'umukobwa wagiye ku ishuri utarakoze ibyaha agahura n'ingorane z'abandi bose bahura nazo hakavamo umuntu nkanjye ibyo mbibonamwe ubuntu kuba Imana yarabirenze ikanyizera ikampa agakiza ikabona ko ndi uwo kwizerwa ikangabira umurimo mbibonamwe ubuntu soma naribonye c'est comme si nisaba umuntu wese uzagisoma azibona wenda ntabwo ufite ibya minyoni ari kuzibona nabonye mu buntu ariko ikindi kintu binyigisha nayo ngiye gutinda muri témoignage reka ngaruke kuko sinabasha kubirangiza urumva also gusavinga nk'umudamu nibaza ko ndi buvuge kuri boundaries kuri kiriya gitabo cya boundaries nabwo muri societe yo twari turimo kubasha kurenga izo boundaries ukabasha kwizera ukemera gukorera Imana ukaba pastori wenda kera basengeraga abagore bakaba badiakoni bigeza aho ngaho ariko ugasanga nawe wisanze rwose haleluya haleluya Imana ishimwe cyane nawe uri aho ngaho n'ubuntu bugeretse ku bundi ariko ngarutse ku byo umushumba yasangije muri kiriya gitabo nabonye mwayo maguru abiri reka mbyite maguru abiri mbonamwe ubuntu ariko mbonamwe n'ubuntu bwutwigisha Tito yavuze reka mpavuge gato ni Tito 2:11 kugeza 12 nicyo nakuyemo nano bavuga ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse buri available bwarabonetse ari umwisilamu ari umutemwe de Jehova I'm sorry nivuga amadini umuntu wese wakiriye Yesu umwami n'umukiza ubu buntu bwarabonetse ariko bukatwigisha kureka kutubaha Imana nirari gy'ibyisi bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none kigiye cya none nicyo natinzeho nabonye ari igitabo kizadufasha mu gihe cya none ubwo harimo uruvange pastor yabivuzeho uruvange se twese murabizi uretse no mu itorero
twese harimo abantu bashatse bakiri batoya ye among them ukisanga uri marriage muri marriage wenda udafite package ihagije ya marriage so the same no muri church no muri ministry habaye need imana hari abantu yahamagaye rwose yarateguye hari abandi yahamagaye kubera need bahamagara kubera impamvu zihutirwa bagenda bafite bikeya ariko imana igenda ibuzuriza mu nzira muri kwa kutwuzuriza mu nzira ariko ikintu kinejeje nuko ubwo buntungo bwabonetse ariko ikintu numva nabwira umupasiteri cyangwa se umukristo muri iki gihe nyuma yo gusoma kino gitabo cy'ubuntu nuko tugomba kureka ubwo buntu butwigisha ntabwo ari ubuntu buri passive pastor dr professor yanditse aragaragaza ubuntu buri active ubuntu butuma ugira icyo ukora ubuntu butuma wiga ubuntu butuma wivunaho gatoya kandi hakaba ari ikibazo cy'uko abantu bavuga ati ubwo bwabonetse tukule hari ibintu bajyaga bavuga kera ngo tumuku tumukwe twirire ngo turye ngo ejo tuzapfa donc c'est comme si umuntu ntashaka kuyangwa facing challenges zihari abashe kuzihagararamo ubu buntu rero si ubuntu buduha kuryama n'ubuntu buduha kwiga tukigira ku birenge by'abatubanjirije tukabasha gutuza tukaba teachable tukabasha kuba kwa partena ahantu tukemera no kunanizwa uyu munsi umuntu uramuhugura agafungura church wamuhugura agafungura serire yigenga agatavuga ati nubundi ndamaze ministries urumva noneho ugasanga kubera bwa buntu nituri kwemera ko butwigisha kandi ngo bukaduhesha gukiranuka niyo mpamvu umwanditsi wo mu Baheburayo yavuze ngo se tugume dukora ibyaha noneho bwa buntu ukomeze gusage dukora ibyo dushaka noneho hari nabandi bagenzi banje ngo ndivuga nka mu pastor kuko harimo pastors review ko mu pastor bibona aba pasteli batari mu buntu sibyo ariko ubona barekuye ibyaha donc bya bindi by'ubuntu babirimo ariko c'est comme si bari gupfuka ntabwo bari mu buntu ariko nanone nta nubwo bari categorique c'est comme si bya bintu byahawe icyicaro tureka abantu koko nkuko pastor yavugaga baze bakizwe tubagaruza ubugwaneza ariko hari ngombwa kuko okay njye uvuga ijambo rikomeye hari ngombwa yuko nabahanuzi buriya bapfuye ntabwo umuntu aba trainingira mu iteraniro rikiri rizima ntabwo ushobora gufata nubwo dukunda amayibobo I'm sorry kuri street ntabwo ushobora gufata street kid uzo kumuryamisha mu cyumba kimwe n'abana bawe ugomba kugira room umufashirizamo rero ikintu yaduhaye ni ikintu gikomeye n'ubuntu bugomba kwigomwa n'ubuntu butarimo passivity thank you arakoze apotre mignon ubuntu ntabwo buri passive buri active nubuntu butuvana mu byaha ugize neza ukoresheje cyanditswe cyo muri Tito ubwo buntu bwarabonetse ariko butwigisha kuva mu byaha gukiranuka n'ibindi ndumva nifuza kuduha gato kuri correlation hagati ya y'ubwo buntu ndetse na spiritual disciplines kuko nkuko Bishop Masengo yavuze hariho umuntu uvuga ngo narakijijwe kubw'ibyo shobora gukora ibyaha icyaha naye narakoze cyari icyaha cyo kutizera ubu noneho kubera ko nizeye shobora gusambana mu kwizera shobora kwiba mu kwizera shobora gukora amafuti mu kwizera ndifuza yuko ugira icyo bivugaho gato mbese nkuko wabibonye muri kino gitabo kubijyanye na discipline ubuntu ugende nkuko nabibonye muri kiriya gitabo iriya discipline no kwibabaza niba uyu munsi abantu badasenga pastor aba buddhist birinda gusambana akabigambirira sibyo ntakijijwe ariko akavuga ati bisinzabikora nivuga ngo ntabwo bishoboka hatarimo nihagijeje mvuga ngo se tugume mu bya mbere haragomba ko umuntu akora effort sinzi ntabwo ariko ngo niyamirimo ariko harimo bwa buntu nanone nayamirimo bikaba wa munyu umushumba yavugaga juste kugerageza kuko discipline ni ikintu umuntu akora atagishakaga nigeze kuba ndi kumwe n'umuntu wanyigishaga ibintu bya sport mbona birananiye ndangije ndamubwira nti ukuntu nkwigisha iby'agakiza ujye unyigisha ibya sport wihangane kuko umuntu naramushakaga mu bintu bya fermesma nkamubura ndangije ndamubwira nti rero uko ujyumbura uko njya nkubura nkihangana nawe ujyumbura wihangane yarazi ibintu bya sport ariko kurambura gutya bikananira n'uyu munsi ndacyafite utwo tuntu utwo tubazo ariko buri munsi nukomeza kwihata so numva icyo navuga nuko birasaba self discipline birasaba gukomeza kuba mu bandi ndumva hari example y'ikizu ngo cyabaga mu nkoko rimwe ngo kigeraho kigira ngo ni inkoko
ariko umunsi umwe kiragerageza ariko kibonye ikindi kizo kibona umuntu basa kiravuga ati ko ndi muri aba kandi mwene wacu ari hariya hejuru noneho kirangije kiravuga ati wagerageza I think hari abantu tugomba kwigiraho nareba abatubanjirije abandi batandukanye niba barabishoboye bibiri bavuga ngo Eli était un homme de la même nature que nous yari umuntu umeze nkatwe ariko yarabishoboye yagize faith yabashije gukiranuka yitwara neza mu gihe kukigewe kukigewe muri iki gihe cyane none biragoye ariko we can try turebera no kubandi kuko tese niba runaka guruka niba bishobora niba uyu muntu muzi yari umuntu w'umusambanyi kabahariwe ariko kubwa gakiza no kwizera no kwemera discipline akaba yarabivuyemo nanjye nafunze tirete koko akumbuka rwose ibintu ariko byose ni ubuntu niyo mpamvu Paulo yavuze ngo nshaka gukora ibyiza ariko ibibi bikansanga imbere nkabishaka ibi bikansanga imbere ngo ninginze imana gatatu ngo kino cyago kino kintu kimveho ariko ngo biranga ngo ariko ngira baravanga ubuntu bw'Imana bugize gute buraguhagije hariya niho abantu rero usanga bajya muri passivity ugasanga bavuze ati buraguhagije wikorera uko ushaka biraguhagije no ni ubuntu bugufasha kunyura mu kigeragezo ni ubuntu bugutambutsa mu bibazo ukabivamo utabyanduriyemo ni ubuntu bukuva gucisha mu madeni ariko ukahava utagiye gusinyisha amasheka atari ngo ni ubuntu bukunyuza ahantu mu marira ni ubuntu bukunyuza muri baka ukahasohoka ari amasoko thank you so much merci apotre mani guha umugisha mwinshi ndetse cyane amagambo yuje ubwenge tugeze kuri ambasada professeur Murigande we na bishop Dr. Masengo bafite amateka yihariye ya bishop Masengo yayambiye mu buryo bwihariye bishop Masengo ubuhamya bwe ni nk'ubwa John Wesley John Wesley watangiye methodiste yakuriye mu muryango wa gikristo yibwira yuko akijijwe ahubwo akizwa kuze akizwa ageze kuri universite icyo gihe nibwo wari recteur wa universite ya Butare mwanyemera tugakomera imana mashi kubgabo kandi koko tunabwira hariho nabashumba koko batarakira Yesu umwami n'umukiza hariho nabigisha batarakira Yesu umwami n'umukiza jewe ndu muhamya wibyo natuje umuntu umwe utarakira Yesu umwami n'umukiza ntibiteye isoni kuba warakuriye mu nzu y'Imana rero turashima Imana yambwiye yuko amubereye umu mentor mwiza ndumva nafata uyu mwanya wo kumushimira mu izina rye ndumva biguteye nishema ko ari hano nifuza kugusaba wasomye beyond boundaries ndetse unasoma grace turifuza kumva perspective y'umuntu wabaye cyane mu bikorwa by'igihugu kuyobora mu rwego rwa politique ndetse no kuri marketplace kuri workplace ibi bitabo nkuko wabibonye byamarira iki umuntu uri kuri marketplace byamarira iki umuntu uri kuri workplace ni ibiki yakuramo amahame shingiro yamufasha murakoze nangereka ntangire nshimira professeur Fidel Masengo kuba yaranditse bino bitabo byombi ashize igihe kinini abantu bansaba kwandika igitabo byarananiye so ababishobora rero ndabashimira cyane ubwo nuko zajya kubigiraho ntabwo ubundi ari umurimo woroshye kwandika ariko hari abo byorohera ariko nabo byorohera burya baba baragize efforu ibi bitabo byombi rero ntabwo nabisomye byombi jye nasomye beyond boundaries hari ukuntu habaye ka miscommunication agomba kunyoherereza ibyo bitabo mubwira ahantu abijyana abinzanira nari mpari ndinda ngenda bitari byaza mpaciye ndabaza ntese ibitabo byaje bambwira ko nta bitabo byaje ariko ubwo bishoboka ko babizanye bakabiha umuntu ntambwire ariko icya beyond boundaries cyo nari naragisomye na mbere
yewe nitegura no kuza muri kino kiganiro narasubiriye ndagisoma rero nicyo ndi buvugeho cyane kurusha kiriya cya Grace igitabo cya Beyond Boundaries subiza ikibazo warubajije ngo cyamarira iki abantu bo muri marketplace nkunda ukuntu gitangira kivuga ko turi mu isi iteye ubwoba isi yuzuyemo ibibazo ibibazo byinshi by'ubwoko bwose hari ibibazo biri global nka global warming hari intambara hari terrorism hari ibiza hari hakaba n'ibibazo bijyanye n'abantu abantu bangana babeshyerana noneho kikavuga ngo byanze bikunze umuntu wese uri muri iyi si azahura n'ibyo bibazo ese ko byanze bikunze uzahura n'ibyo bibazo uzishingikiriza kuki niki kizagufasha muri ibyo bibazo ibyo bibazo rero biba mu isi hose muri marketplace even no muri churches birahaba noneho akabona uko yintroducinga the subject of faith ko kwizera ariko kudufasha muri ibyo bibazo byose duhura nabyo kandi hari ikintu nakunze avuga ko buri muntu wese agira kwizera afite ukwizera bamwe twebwe twicaye hano twizera Imana abandi nabitwa ngo ni ba atheist bafite ibyo bizera bariyizera bizera ko ubwenge bwabo bwabavaniyeho gukenera Imana bakizera connections bafite bakizera families zabo bakizera ariko noneho igitabo kikazana ikibazo gikomeye cyane ese ibyo wizeye bikomeye gute ni ibintu bizatona uzishingikiriza muri ibyo byose biza muri iyi si ntibisinkinge ntibijyane nawe noneho igitabo kikatwereka ko ikintu kimwe cyonyine ushobora kwishingikirizaho ukaburi zi neza ko kitazarohama ni ukwizera Imana ibindi byose byarohama ibindi byose byahitanwa n'ibyo bibazo byose twari tuvuze ariko kwizera Imana niko konyine tuzishingikirizaho tukaba safe ikindi ni nako gutuma n'ibyo bibazo dushobora kubikemura kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo twagira kwizera niyo kwaba guto kungana n'ururo sinapi ikibazo cyose twahura nacyo reka tukigereranye n'umusozi twategeka ngo wakibazo wevaho genda wirohe muri iriya nyanja mbona uko ntambuka so ni ukwizera gutuma n'ibishoboka bishoboka n'ibidashoboka bishoboka niyo mpamvu yagize subtitle ukwizera gutuma the impossible iba possible rero muri marketplace duhura n'ibintu bitugaragarira nk'aho ari impossible bikomeye
ariko kwizera kwatuma nibyo bigaragara nk'ibidashoboka bishoboka. Rero kwizera turagukeneye hose. Nakunze ahantu yavuze ngo kwizera niryo faranga rikoreshwa mu ijuru. It is the currency of heaven. Naragakunze kariya kantu kuko ikintu cyose tuzakenera mu ijuru harimo agakiza, kuko dukeneye agakiza kava mu ijuru, nta kindi tuzakavanisha usibye kwizera. Imigisha yose Imana yaduteganirije iri mu ijuru ntituzashobora kuyimanura ngo ituzeho tudakoresheje kwizera. Rero imigisha ntabwo ikenera muri cacu gusa, ntabwo ariho honyine dukenera iyo migisha mu buzima bwacu bwose, in the marketplace, in our families, in our communities, dukeneye iyo migisha Imana itanga, kandi nta kundi tuzayizana, nta kundi tuzayikurura atari ukwizera. Kandi kwa kwizera gutoya gutuma dukwega agakiza gukeneye gukura kugira ngo noneho dukwege n'ibindi bizana nabyo. Agakiza ko gakenera akabuto ka sinap, ariko birashoboka ko guhagurutse ibimuga, kuzura abapfuye bikenera none ikibuko to cyavuka ikenera kwizera kunini. Nayo mpamvu avuga ko ukwizera uhabwa kuguhesha gukira, guguhesha agakiza kutagomba kugumaho, kugomba gukura kugira ngo noneho kugushoboze gukora n'ibindi. Rakoze ambasada. Hanze aha dufite ikibazo cy'abana batandukanye mu kwizera, noneho ajya nk'inyarutarama cyangwa akajya nka gacuriro yabona ikizu cyiza akagicakira mu izina rya Yesu, akagira gutya akavuga ngo kiriya nacyo ndagifashe. Se hariho intambwe yaba yaravuze zatwigisha zituma uko kwizera gukura, ndetse uko kwizera kukaguha ibyayo kutaguhaye iby'abandi? Mu gitabo yerekanye intambwe zituma umuntu kwizera k'umuntu gukura, icya mbere ni uko tugomba kwiga ijambo ry'Imana. Kuko kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana. Cya kabiri kandi buri munsi daily, kuko nk'uko sibye mu gihe twiyiriza hari bantwani bajya biyiriza iminsi 40, ariko ubundi umubiri wacu ukenera ibiryo kugira ngo dushobore kubaho, dushobore kuba fonctionnaire. Rero n'umwuka wacu ukenera ijambo ry'Imana kugira ngo dushobore kubaho spiritually. Bidusaba no gusenga buri munsi, kuko kwizera Imana tuyizera cyane cyane uko twayimenye, kandi tuyimenya mu ijambo ryayo, kandi no gusabana nayo mu gusenga. Cya gatatu no gusenga mu mwuka, atari uguvuga gusa amagambo, ariko connection y'Imana mu mwuka. Icya kane ni ugushyira mu bikorwa buri munsi ibyo twize. Uko kwizera ukwiriye kugupracticinga, kuko ni kuguma mu byo wamenye mu bwenge gusa, ntutangire kugukoresha ntabwo kuzakura. Kuko iyo wateye intambwe yo kwizera ukabona birakoreka,
bituma noneho utera n'indi ntambwe n'indi ntambwe n'indi ntambwe. So nizo ntambwe yenda hari n'izindi ntashoboye gufata mu mutwe. Urakoze cyane, urakoze kutazibaha zose kugira ngo baze kugura igitabo naho ubundi ntago baza kukigura. Reka wenda dusoza tugana ku musozo dusabe aba bakozi b'Imana bari hano imbere duhereye kuri Apotre Mignon mu ijambo rimwe cyangwa mu munota umwe, ese ni iki wavuga kuri ibi bitabo ndetse umutima cyangwa ikintu wumva wavuga winigura ndetse no kubijyanye no kuri ibi bitabo dusoza? Ikintu navuga kuri ibitabo, ndumva ashaka kuvuga kuri Beyond Boundaries. Nakiriya cya mbere nagikunze cyane kuko nicyo kitugize. Harimo ubuntu bwo kugira gukorera Imana ku bw'ubuntu. Hari ahantu yavuze ngo grace to serve, ni ukuvuga ngo hariho we are saved by grace ariko na grace to serve, no kugira ngo dukorere Imana dukeneye ubwo buntu. Nibaza ko nakwankuraje buri muntu wese muri iyi minota mike uri hano kugira ngo abashe kugura kino gitabo, kuko igitabo kukigura ni ikintu kimwe ariko ntukibike muri tiroir, ugitware ugisome, hanyuma gusoma ni imbuto ushize mu buzima bwawe. Ikindi kugisoma ni ugutambuka imitego ya Satani iriratera muri iki gihe cya nyuma. Mu by'ukuri urebye ibyo Professor yanditse muri iki gitabo n'urukingo rushaka gukingira aharaho bamwe mu itorero kugira ngo twese hatagira abatakara cyangwa se n'uwatakaye agaruke. Ubona ari nk'urukingo, ubona ari nk'umutima w'umushumba ku mubiri wa Kristo. Yarenze ahari atekereza ku mubiri wa Kristo. Numva nakangurira umuntu wese wavutse ubwa kabiri ari hano ari kure, ibitabo uyu munsi kuri Amazon muzabibona n'ahandi, ariko ndashaka ngo duhere hano. Umuntu wese uri hano rwose ugura iki gitabo, nibwo buryo uzarenga boundaries, kuko burya iyo umuntu asoma aba impacte. Twasomye ibitabo by'abakozi b'Imana batandukanye ntitwigeze duhura nabo. Ugasoma igitabo cya Kenneth Hagin ukumva uri connected kuri anointing ari ku buzima bwe. Mu by'ukuri iyo anointing ni umwuka wera cyangwa se imbaraga z'Imana, ukumva hari ibintu uhindutseho, ukumva uzinutswe icyaha, uzinutswe ubuzima bumwe wabagamo mutarahuye, wenda utaranamusabye rendezvous, wenda atakiriho yaramaze no gutaha ariko ukumva uri connected. Rero bumwe uburyo bumwe bwo kurenga boundaries, kuko twagiye tureba amafilme nge ndi mu bantu barebaga amafilme kuva kera, wenda ntaranakizwa nahereye ndi umwana muto za Le Nord et le Sud, ukajya ureba amafilme ya grave. Ariko ndashaka kukubwiza ukuri, nta impact uyu munsi hari ibintu nibuka nkuva simbizi mu mafilme nabonye, wenda mu bintu bimwe byiza nagiye njyamo hari ibintu nibagiwe, ariko ibitabo nasomye by'abakozi b'Imana ntibiramvamo. Nagize inyota yo gukorera Imana biturutse mu bitabo by'abakozi b'Imana nagiye nsoma. Nkavuga ni nka MacPherson, the founder of Foursquare, ndebye muri Ghost Generals. Amy. Noneho nkavuga ariko se niba abantu nk'aba barakoreye Imana, umubyeyi nk'uyu agahagara muri Hollywood, why me in Kigali? So ukumva hariho connection idasanzwe. Ndakangura buri muntu wese ushaka kurenga inzitizi, ufite akantu arimo yazitiwemo, hari ahantu pastor yanditse ngo champions. Iryo ni ijambo nkunda cyane, ni ukuri uzisanga uriye champion indeed. Thank you so much. Amen. Imana iguhe umugisha. Ambassador. Nanjye nagira ngo mvuge ko iki gitabo cya Beyond Boundaries nasanze ari igitabo cyiza cyane. Ni igitabo gisobanura mu buryo bwimbitse icyo kwizera ari cyo, faith, imiterere yayo, characteristics. Ukuntu kinanditse rero ni igitabo wumva udashobora gushyira hasi, kandi atari story. Ntabwo ari Roma, ubundi Roma niyo usoma ukumva ushaka gukomeza ngo urebe uko birangira. Iki gitabo ni igitabo cy'imfashanyigisho, cyanditse mu buryo bw'imfashanyigisho, ariko kandi urangiza chapter ukumva ushaka kujya ku yindi, ukumva ushaka kujya ku yindi, nubwo wagashobora no gutangirira iki gitabo ushatse ushobora no gutangirira kuri chapter ya 8, ya 7, wagira icyo wigamo kuko ni imfashanyigisho. Rero ni igitabo cyiza cyane, nanjye nakangurira buri mukristo wese
ariko nutari umukristo uhora wibaza ngo ariko how do I relate to God bavuga tiyo mana bavuga umuntu agira relationship nayo gute iki gitabo cyamufasha cyane rero abantu bari hano mwese rwose nabankuraja gutaha mu gitahanye utazanya amafaranga azayashaka kigure muri library za hano kuri Amazon ni gitabo cyiza cyane you will not be disappointed amen merci beaucoup akoze ambassador reverend reka ubwo abandi bibanze kuri boundaries yewe nibande kuri grace uko ubundi menyere nako binameze buryo buri muntu agera pet topics ze buryo no muri bibiliya mu bigisha hari utuntu umuntu akunda giye buri ankunda grace kobera ko iteka ryose iyo utekereje grace ntushobora gutekereza grace ngo gutekereza Yesu nta ubundi burya ibintu byose hari nigiye njya nicara nka iyo nasenze yamasengesho muri gande yavugaga uretse ko arya yabaye rimwe ariko 40 wicaye utaryana n'ujya kuyakora uzabanza ubaza imana niba ariyo kubwiye kujya kuyakora bari minsi 40 utarya uvayo umeze nk'umuzimu kuri iyi myaka maze kugera umenya bitakoroha Daniel yagize 21 wenda rimwe nzagerageza ndebe yuko byakunda ariko icyo nendaga kuvuga si icyo ngicyo hari igihe nyamfata amasengesho nkamara umunsi wose muri grace kintu cyo kwicara burya ahantu kuri imbaraga za mbere zibaho no kwanza ugatekereza yuko no kuburiho ni by grace nibyo uri byo byose ni by grace yabyanditse neza muri kino gitabo buriya gutekereza grace bivamo gushima gushima ukicara ugashima ukareba ibyo wagezeho wakwibuka ko hari abandi babigerageje bikanga cyane cyane nkatwe twavukiye muri iki gihugu ukabona hari abandi mwiganaga bari abahanga ntibemererwa wowe ucamo hagati bona birakunze genocide iraza ukabona ntera hamwe zahagaze imbere y'iwawe we ntiwapfa abandi barapfa uricaye aho ngaho uracyahari ukajya mu gipastori ukabona ibintu byawe birakunda hari n'igihe nyambwira abantu rimwe nzandika igitabo cy'amakosa igihumbi nakoze mu murimo imana ikagiye yakosora nyine by grace ikavuga ngo okay uyu ni ikigoryi ariko ni ikigoryi cyanjye by grace rero bituma uhorana uwo mutima ushima kandi yabyanditse neza buriya no muri marketplace bigeze kwibaza Charles Murigande no muri marketplace umuntu wamaze kwiranda konte yuko ibyageraho ni by grace yabyanditsemo hano muri chapter 1 bimusunikira guca bugufi ukaba humble no muri achievements zawe kuko kimwe ngira ngo mu bintu bikomeye cyane muri marketplace ni arrogance ya success inamanura abantu benshi ikabatura hasi ariko kumenya ngo it's by grace ukaguma muri iyo humility hanyuma niyo grace mu chapter igice cya kabiri cy'iki gitabo ngira ngo nubwira ngo kuri chapter ya part 2 yacyo ivuga cyane cyane kuri service buriya na service wende reka mbigarure muri ya marketplace na service mbese gukora uretse no gukorera imana no gukorera igihugu biva muri iyo grace kwicara ukavuga ngo ariko niba abangize ministry hari abandi bantu nka nk'ibihumbi wenda 300 reka ne kwagira miliyoni hari ibindi bihumbi 300 byashoboraga kuba minister ubwo bantoranijemo I'm going to serve kuko ni by grace hari umuntu yibwira ngo rega ngo buriya ngo barabibonye ko nari wari kize it's by grace byagize gutya gusabiraza by grace uramu rero nibwira yuko hari za verity hari za truth hari amahame dushobora gukura muri izi nyigisho tukayazamura akajya afasha abantu kugira umumaro mu itorero no mu gihugu no mu rugo rwabo n'ahandi hose rero nagira ngo wende icyo nyicyo ari cyo giye ngarukira nibanda kuko bibanze kuri beyond boundaries ariko giye mvuge kuri grace iduha gakiza tugakizwa ku buntu
ariko ntiwutuye passive donc agakiza karabonetse katwigisha kureka ibyaha nirari ry'ibyise ariko hirya ikomeje kakana duhamagarira n'imirimo myiza dutegereje kuzaboneka kwa Yesu Kristo umwami wacu ukaba dynamic kuko wagiriwe neza waba uri muri mwisi nkuko bahita ariko ariko twese ubundi niho turi ikibazo kibamo ni nacyo ndangirijeho niyo dichotomization twaremye mbese icyo kintu cyo gutandukanya ngo hari ibyo dukorera mu rusengero nibyo dukorera hanze ubundi igiyewe wo mu rusengero nagiyewe wo hanze ntibagombye gutandukana kuko nahari ya hanze tuhari dukorera Imana by grace reka rero ngira ngo ngarukirize aho ngaho kireka wende ufite clarification ushaka kubaza umwe muri twebwe ubundi mwakoze amen ariko wenda nange nongereho rwose ibi bitabo ntimubisige abazi icyongereza ariko ubwo ndavuga abazi icyongereza kuko ari abatakizi abo ngabo bazategereza igihe bazabishyira mu kinyarwanda anakigurira n'abandi cyangwa bakakigurira abandi bumva bashobora kubikenera ariko nabyo wenda mbonereho nk'umwanditsi nange kuko iyo dileme muri no minsi turayifite dufite generations ebyiri hari abantu batumva icyongereza kandi nibo benshi hari nabandi bumva icyongereza kuburyo umuntu asigaye yandika abantu bakakubwira ngo se ngo wabyanditse mu cyongereza ngo ko ari cyo twumva ariko watekereza nabandi batacyumva ugasanga uri muri dilemma ubu rero abimana yahaye impano zo kwandika ngira ngo mureke tujye twiga tubanze twandike mu kinyarwanda cyangwa ubanze mu cyongereza nurangiza ugaruke no mu kinyarwanda ubwo igifaransa nacyo wenda kizageraho nacyo kize musimbizi ndetse ko mbona kigenda kikendera cyane simbizi ariko ngira ngo ibyo tuzabitekerezaho kuko nzi neza ko n'ubu tuhamagaye abantu hano ngo ni bangahe batari bugura igitabo kuko batari bwumve icyongereza wabona intuki zizamutse ubwo naho ni challenge nyako wa bishop yo kubwira ngo rero abo mu cyongereza ntibabisige ariko nabi kinyarwanda tubabwire ngo murindire aho bukera ibyanyu biraza murakoze munyemerere duhuza ibiganza dukomere imana mashi ku bw'aba babyeyi tubashimira kutuganiriza neza tunabemerera nanone kuza gusubira mu myanya yabo amashi menshi mwaca hano